Ushobora kumva imvune ziba mu kwiga match, icyo bita gukora plan de jeu, kuvuga ngo Mukura ikina gutya, twebwe twakina gutya, abakinnyi bajyanye n'uko nshaka gukina ni abangaba 11. Akenshi umwanya muba mwanaganiriye, impamvu ubona batangira kuwukuramo byibura guhera ku munota wa 60 kuzamura. Ariko ni umukino wa kabiri w'umutoza Taleb yabonye intsinzi ya kabiri nyuma yo gutsinda Gicumbi, ubwo basigaranye imikino ibiri y'ibirarane. Ariko nyine umukino wa kabiri muri shampiyona y'u Rwanda, kuko nibwo yagitangira gutoza iyi shampiyona, yabonye intsinzi ku ikipe ya Mukura Victory Sport yabagoye umwaka ushize w'imikino. Yego, yari intsinzi igoye cyane nk'uko wari ubivuze. Ni intsinzi ya mbere babonye kuri Gicumbi, nayo yarabagoye gutsinda igitego ku munota wa nyuma cy'intsinzi. Hanyuma rero bari bagarutse mu kibuga noneho batanafite bamwe mu bakinnyi b'ingenzi bagomba kugenderwaho. Birumvikana, Watara ntabwo yari yakira uburwayi afite, Mugisha Gilbert ntabwo yagaragaye ku munsi w'ejo kubera ko bamuhaye akaruhuko nyuma yo gukora ubukwe. Ubwo nyine nibanafite abakinnyi babiri bahanwe, Mamadou Sy ndetse na Dauda. Urumva ko ni abakinnyi byibura bane batangiye babanza bo mu ikipe ya APR ariko badahari. Birumvikana ko ni igihombo gikomeye cyane, effectif nto mu bijyanye n'ubusatirizi, ariyo mpamvu umutoza ashobora gusimbuza umwataka agashyiramo mediateri, kandi nyine byakabaye ngombwa ko ashyiramo umwataka, ariko nyine ntahari, birumvikana. Hanyuma ni intsinzi yari igoye, ariko hari umufana ubivuze neza. Burya abafana bakunda kuvuga ibintu byinshi, ariko hari umufana uvuga akantu ukumva ko areba umupira. Aravuze ngo twakinaga n'ikipe ikomeye, kandi kuko Mukura ni ikipe ikomeye pe. Ubushize yarabatsinze, yabatsindiye Huye, yatsinze Rayon Sport. Ikipe ya Mukura muri shampiyona yari itaratsindwa kugeza ubu ngubu. Niyo mpamvu rero ushobora kuvuga ngo APR byayigoye, ariko byayigoye kuri inde? Byayigoye kuri Mukura ifite abakinnyi beza pe, kuko nk'izi scénario zose tugiye kugarukaho mu kanya, ni uko Mukura yakinnye neza igice cya kabiri cy'umukino, yatakaga cyane. Umutoza, umuntu yanavuga ko yasa naho yabyibeshyeho. Canisius, sinzi impamvu yafashe umwanzuro wo kubanza Maranda Destin hanze, Hanze. nyamara ari we mukinnyi ubona ko azi gupressa cyane kuri iyi mikino ya Mukura, bohereza imipira nyinshi muri box, kubera ko Patrick ntabwo aragera ku rwego rwo kuvuga ngo arahangana cyane n'abadefanseri bo muri shampiyona y'u Rwanda. Ariko aho yashyiriyemo Maranda Destin akamwongera kuri Boateng Mensah, babonye imipira myinshi yo gutsinda, babonye uburyo bwo gutsinda igitego. Umuntu yanavuga ko wenda Ubundi amaze kuza Destin, azana na Airara Samson, wabonye ko ibintu bihindutse. Ayirara Samson watsinze Rayon Sport mu Mahoro, muramwibuka. Ye, igitego kimwe pa. Igitego kimwe frappe ya kure. yabatsinze. Niho rero hajemo ibintu byo kuvuga ngo Clement ashobora kuba yakoze ikosa ryo kuvuga ngo Maranda Destin bashobora kuba bamukuriye muri box, yo kuvuga ngo igitego batsinze Igitego ntabwo cya ari Mensah offside. Boateng. Urumva ayo mascénario yose yahise aba yo kuba batsinda igitego kuri APR n'igihe yari yahinduye uburyo bw'imikinire. Ariko kongera ukareba ukavuga ngo kuki APR iyo yatsinze igitego biba bisa naho birangiye, bamwe mu bakinnyi bimere nk'abiryamiye mu rugo, kongera byibura gutekereza gutsinda igitego cya kabiri biba bigoye. Uzabibona kenshi ko APR ishobora gutangira itsinda, ariko kugira ngo itekereze ko yabona igitego cya kabiri wenda gishobora gukiringa umukino, turaza kureba kuri Rayon Sport, biragora. Ariyo mpamvu rero bigera mu minota ya nyuma umuntu yavuga ngo irageraniwe cyane cyangwa se yakishyurwa igitego. Ubwo rero mu by'ukuri ntabwo njye naje, yego babonye amanota atatu, ariko APR yakinnye nabi pe, cyane no mu gice cya mbere même, nubwo yabonye igitego, ariko ni igitego cyaturutse ku ikosa rya Sebwato. Sebwato rwose ku makuru namenye ngo yanasabye imbabazi bagenzi be bageze mu rwambariro. Uvuga ngo iryo kosa yakoze niryo ryatanze igitego, ntabwo bavuga ko batsinze igitego mu buryo bwubatse. Babonye atatu, ariko uku kubona atatu bastrugglinga ni ibimenyetso bibi cyane. Gutangira shampiyona nk'uku bishobora gutuma wenda Ari n'imikino nako ikurikira byagenze utatsinda. kuri Gicumbi, kuko hari abantu batabonye igitego cy'intsinzi. Aho mpajyana Rugaju, umukinnyi Memel Dao ni umukinnyi ubundi twari tuzi ko APR ngenderwaho mu ikipe ya APR, ndetse uzafasha ba rutahizamu kubona ibitego. Ariko mu by'ukuri ni umwe mu bakinnyi ejo batagize umukino mwiza. Afite ukuntu aho kugira ngo atange pasi igera kuri mugenzi we, akina twatwitaga ngo ni utudondizeru muri B, akina udupasi tugufi tutagera aho tugomba kujya. Ejo bamwamburaga amabalo, ariko umutoza yakoze impinduka, amushyira hanze, mu mwanya wahita hazana Ruboneka. Tubona noneho nibura balo, niho twaje kubona ko Togwi ari no mu kibuga. Iyi kipe ya APR, bijyaniranye n'ibyo wari ugiye kungikiranya n'umuvandimwe Hubert, ejo impande bari bahisemo gukinisha Denis Omedi ndetse na Kiwanuka. Ni APR iza kugera ikajya ifata umwanzuro bakavuga bati nubwo Memel Dao twamuzanye kugira ngo afashe cyane mu kudistribuer imipira, hari igihe cyagera tukajya tumudroppinga. Yewe, unajyane no gutinda gusimbuza k'umutoza Taleb na nimugoroba byabaye. Iyi mikino ari gutoza muri iyi minsi arabishinjwa. Akenshi reka mbere kuri icyo sorejeho, abantu bakunze kuvuga ngo batoza gusimbuza vuba vuba. Buriya ntushobora kumva imvune ziba mu kwiga match, icyo bita gukora plan de jeu, kuvuga ngo Mukura ikina gutya, twebwe twakina gutya, abakinnyi bajyanye n'uko nshaka gukina ni abangaba. Abakinnyi bajyanye n'uko nshaka gukina ni abangaba 11. Akenshi umwanya muba mwanaganiriye, impamvu ubona batangira kuwukuramo byibura guhera ku munota wa 60 kuzamura, akenshi nibwo amakipe menshi asimbuza. Ntibivuze ko itanasimbuza muri half time cyangwa se n'igice cya kabiri gitangiye, ariko akenshi umutoza aba akizera ko ibyo bintu yabaganirije nka mufite amahirwe yo kubishyira mu bikorwa, so cyangwa se hakiri chance. Rero si ikibazo cyo gutinda gusimbuza, ahubwo ndabona ikibazo ngiye mu gusimbuza, ahubwo igihe abikoreye asimbuza ate. Ku bwanjye sinzi ko Dao wari uri gukina 10 avuye mu kibuga, ubizi neza ko Ruboneka kumushyira ku 10 atari wo mwanya we mwiza, ko Ruboneka bijyanye n'akazi akora, bijyanye n'ukuntu aba agaruka hagati cyane asaba imipira. Ruboneka buriya ajyana n'ikintu cyo kuba ari umukinnyi udakunda gukina ngo agire icyo bita discipline tactique, niba ari nimero 10 agume mu mwanya waho, kuko akunda no gusabira ku mpande. Ruboneka arabuja bikabije cyane. Ntiyihanganira kubaho ategereje ko yakina ballon muri place bamugeraho. arimo. Agira icyo kintu nyine cyo gushaka kugira iyo free role. Icyo kintu cyo gukomeza kuzenguruka mu kibuga gikunda kumukura mu mwanya we, kikexposa nimero 9 agasigara wenyine, ntagire umuntu uri bugufi bwe bakinana neza. Ariyo mpamvu umutoza wa APR guhita afata Paccy agasimbura Dao, agahita ahindurira umwanya agahita akora Ruboneka. Paccy na Sekiganda aba nimero 6 babiri. Mu by'ukuri iki kintu kiri mu bintu byishe APR mu gice cya kabiri kuruta uko cyayifashije. Mwe muravuga ngo Mukura yakinnye neza mu minota y'igice cya kabiri nyuma yo ku minota gukora 60 remplacement kuzamura, ariko ntimutinda kuvuga ngo kuki Byatewe n'iki? uko gukina kwakunze. Gukina kwa Mukura kwatumye Sake atangira kuza agakina, kwatumye n'abandi bakinnyi ba Mukura batangira gusohora ballon zikajya imbere, bakavuga bati nyamara twanabonye n'igitego, baracyanga wenda cyashobora kuba cyo cyangwa kitari cyo. Cya Mensa. Ba Mensa batangiye kugaragara, n'uyu musore wajemo asimbuye uyu watsinze Rayon. Ayilala Samson. Yego, na Maranda wajemo asimbuye. Uku kubuja kwabo iyi fluidité, uku kubona umupira wa Mukura wa wundi abanyabutare bajya bavuga ngo Mukura ngo izi ngo kugatambaza, byakunze kubera ko APR yari yiyimye uburenganzira bwo kugira umuntu wayobora umukino wayo. Ushobora kuvuga ngo Dao atakaza imipira, ariko anakonseriva iyindi. Rero iyo ufite uwo bita Ruboneka muri médiane, ukageramo Sekiganda, Sekiganda buriya ni aba nimero 6 bakina icyo bita zone, naho ngo akina mu mwanya neza wamushyizemo, akavaringa ahantu hari byibura metero zitarenze 10, metero 10 zakiniramo. Ni ukuvuga ngo urabona umurongo ugabanyamo ikibuga kabiri, Sekiganda asubira metero 5 inyuma agiye kwakira umupira uvuye muri défense, anakora metero 5 imbere aho uhereye kuri uno murongo ugabanyamo ikibuga kabiri awugeza kuri nimero 8, akinira muri zone itarenze metero 10 mu kibuga cya metero 90 zirenga. Uzi icyo biba bivuze? Uyu mukinnyi ni umukinnyi uri statique, akinira hamwe, ntabwo ari umukinnyi mubi. Ni ukuvuga ngo ahantu bamudeployinze ahakorera akazi ke neza. Yaranagakoze. Cyane. Twese tuzi Paccy ni nimero 6 kuruta uko yaba nimero 8 cyangwa nimero 10. Turamuzi muri Polisi, turamuzi nacyo APR yamuzaniye. No muri pre-season Sekiganda yaravunitse, niho yakinaga. Uramuzanye umuteretsaho, déjà ikintu wiyimye cya mbere mu mupira tukita ball orientation, gutembereza umupira kwawe urabiburotse, kuko ugiye kugira abakinnyi nimero 6 babiri. Ni nko kuvuga, ni nko kugira twabyitaga iki? Ni ukugira doublure y'umuntu, ubwo nabyita nk'iki? Ni ukugira abakinnyi babiri bafite Bakina ibintu profile bimwe. imwe basa, bakina ibintu bimwe, baguha ibintu bimwe bisa. Ubwo niba bombi bazi kudefanda, ubwo déjà ushyize ikipe mu gitekerezo cyo cyo kudefanda. Kudefanda. Ubundi abanyamupira Ubwo nyuma y'abadefanseri bane wongeyemo abandi babiri. Abanyamupira baravuga ngo uba ufitemo rouge mu kibuga, kubera ko nyine ni abakinnyi babiri bari gukina nk'umuntu Ibintu umwe. bimwe. Yes. Ibintu bimwe. Déjà ufasha abo babiri, nubongeraho noneho nimero 10 nka Ruboneka, tuzi désordre agira mu kuntu aba agenda apitapita, ajya iburyo, ajya ibumoso, asubira hehe ajya. Donc icyo kintu gihita gituma médiane yawe, ni ukuvuga ngo hagati byibura y'umurongo ugabanyamo ikibuga kabiri kugera hariya kuri box, uhita ushyiramo icyo bita, navuga, ikintu kimeze nk'igikorodoro, nk'umurongo utarimo abakinnyi bakina umupira. Principe ya mbere yo mu mupira, you win iyo ushoboye kudomina agace runaka k'ikibuga, agace runaka kaba impande cyangwa hagati mu kibuga. Ariko abenshi impamvu bakunze gutinda hagati ni uko ariho haba espace nini. APR médiane bagikuramo Dao yahise ipfa.